Twongeye kubashimira nshuti bavandimwe muba mudahwema gukurikirana Trade News, aho tuba tubagezaho amakuru agiye atandukanye ari kuvugwa hirya no hino mu biyaga bigari ndetse no mu karere duherereyemo. Rero uyu ni wa mwanya dufata tugahuza umurongo na radiyo BBC kugira ngo tubagezeho amakuru ari kuvugwa hirya no hino ku isi. Nimucikwe. Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango, ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:30 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Nsengiyumva. Wowe uteze amatwi BBC Gahuzamiryango aho uri hose ku isi, ikaze kuri radiyo, kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook Live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya short wave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa gatatu, tariki ya 4 z'ukwa 12. Inteko ishinga amategeko yo mu Bufaransa iri kwitegura gutora ikura icyizere kuri Minisitiri w'Intebe Michel Barnier, kandi byitezwe ko ari butsindwe iryo tora. Umuhamirizo gakondo w'intore mu Rwanda washyizwe ku rutonde rw'ikizwi nk'umurage udafatika w'isi. Ubuyobozi bw'urwego rw'umuco mu gihugu buvuga ko bitazagarukira. Umugambi ni ukuvuga ngo dukore uko dushoboye, noneho ubwo zagiye mu murage bigere kure, bigere ahantu hose, Umunyamerika ahamirize, Umushinwa ahamirize, Umuyapani ahamirize, ariko nahamirize azi neza yuko iyo danse ari iy'u Rwanda. Mu kiganiro cy'abagore turavugana n'umukobwa ukora udukoresho twihariye tw'isuku y'abagore bari mu mihango. Umva umwe mu bo byafashije. Mbere ntarabona izi padi byarangoraga cyane, ntabwo nakundaga kubona amafaranga, kuko hari n'igihe nasibaga kujya ku ishuri kubera ko nabuze kotegisi zo kwambara, kuko ntabwo najyaga mbona 1000 cya buri munsi cyo kugura kotegisi. Ntiwibagirwe n'imikino muri ibiganiro biyobowe na Marc Niyonkuru. Ibi byose n'ibindi bikubiye muri aya makuru ni mu kanya, nyuma y'uko Ferenga Kwaya abanza kutugezaho ayindi y'ingenzi avugwa ku isi. Abanyapolitike bo mu Bufaransa bari kujya impaka mu nteko nshingamateka mbere y'uko haba itora ryo gukura icyizere ku mushikiranganji wa mbere Michel Barnier. Ejo bundi ku wa mbere, bwana Barnier nshingamateka mbere y'uko haba itora ryo gukura icyizere ku mushikiranganji wa mbere Michel Barnier. Ejo bundi ku wa mbere, bwana Barnier yarenganye inteko nshingamateka yemeza amahinduka atavugwaho rumwe. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga yuko leta ya Barnier iri gushaka gushyiraho ingengo y'imari igabanya amafaranga leta yakoreshaga, ibyo ngo bikazafasha gusa abakire. Niba Barnier aburiwe icyizere n'inteko nshingamateka, araba abaye umushikiranganji wa mbere bibayeho kuva mu 1962. Claire Lejeune ni umushingamateka wo mu ishyaka La France Insoumise riri mu ihuriro New Popular Front ryateguye ingingo yo kweguza umushikiranganji wa mbere. Aravuga yuko Perezida Macron ngo adafite inzira nyinshi zo gukemura iki kibazo. Emmanuel Macron could choose to appoint a prime minister that would come from. Emmanuel Macron yagombaga guhitamo minisitiri w'intebe wo mu ruhande rw'abaharanira amatwara yo gushyigikirana. Ibyo ntiyabikoze, rero ashobora kwisubiraho. Ariko ibyo abasesenguzi benshi hano bavuga hamwe n'abanyepolitike ni uko atahitamo uwo muri urwo ruhande gusa, ahubwo umuntu wese ufite ibitekerezo byo hagati. Ibyo ni byo byonyine byagarura gutekana niba Emmanuel Macron yiyemeje kwegura. Is actually if Emmanuel Macron decides to resign. Hari imyigaragambyo yabaye ku murwa mukuru wa Korea y'Epfo Seoul, umunsi umwe nyuma y'aho umukuru w'igihugu Yoon Suk Yeol agerageje gushyiraho amategeko agenderwaho mu gihe cy'intambara. Mu bukonje bukabije, abigaragambya bashoboye kujya ku biro by'umukuru w'igihugu no ku nzu y'inteko nshingamateka. Abashingamateka basabye yuko habaho amatora yo gukuraho umukuru w'igihugu niba ateguye. Umushikiranganji w'ingabo n'abandi bajyanama bakuru b'umukuru w'igihugu bari bavuze yuko nabo begura ku mirimo yabo. Umukuru w'igihugu ariko we ntacyo arabivugaho. Uburanira Umunya-Iranikazi wahayiwe agashimwe k'amahoro, Narges Muhammadi, yavuze yuko ngo yavuye muri gereza y'i Teherani nyuma y'aho igihano cye gisubukiwe ibyumweru 3 kubera impamvu z'uburwayi. Umugabo wa Narges yavuze yuko ngo yavuyemo aririmba indirimbo isaba ubwigenge bw'umugore. Akanama gatanga udushimwe tw'amahoro kakomeje gusaba Irani yuko irekura burundu uyu mugore w'imyaka 52 wafunzwe mu 2021. Mukomeje kumva insamirizi ya BBC Gahuzamiryango. Ikigo cy'Ubufaransa gikora iby'ingufu za nucléaire, Orano, kiravuga yuko abategetsi ba gisirikare bo muri Niger ngo bigaruriye ibikorwa byacyo biri ku ikirombe cya Somair bacukuriramo amabuye y'agaciro ya uranium kiri muri Niger. Mu kwezi kwa gatandatu gushize, abategetsi ba Niger bambuye ibyangombwa Orano ngo byo gucukura mu birombe binini ku isi bya uranium muri Niger. Ni inkuru ya Will Ross mugezwaho na Yvette Kabatesi. Ibigo by'Abafaransa bicukura amabuye y'agaciro bimaze imyaka irenga 50 muri Niger. Byagiye bigirana ibibazo na guverinoma zasimburanye, ariko bigakemurwa hifashishijwe ibiganiro hagati y'Ubufaransa na Niger. Cyakora kuva ubutegetsi bwahirikwa umwaka ushize muri Niger, umubano wayo n'Ubufaransa wajemo agatotsi, bituma n'ubucuruzi bugorana. Ikigo Orano kimaze amezi kiburira ko kivangirwa mu mikorere yacyo y'ubucukuzi bw'ubutare bwa uranium mu kirombe cya Somair. Abategetsi ba gisirikare muri Niger bagaragaje beruye ko batishimiye uburyo ibigo by'abanyamahanga byahawe impusa zo gukora. Birashoboka ko kwigizayo Ubufaransa bizaha amahirwe Uburusiya na Turikiya bikaza gushora imari muri icyo gihugu. I Nouakchott, ku murwa mukuru wa Mauritania, habaye imyigaragambyo yo gusaba ibihano bikomeye ku bafata abantu ku ngufu no gusaba abategetsi guhindura itegeko rihana abahohotera abantu ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Iyo myigaragambyo yabereye ku rubuga rwa Freedom Square, hagati y'ingoro y'umukuru w'igihugu n'inteko nshingamateka. Yatewe n'agaco k'abagizi ba nabi bafashe ku ngufu umukobwa wigaga muri kaminuza. Ibyo bakaba barabikoze imbere ya se umubyara ufite ubumuga. Umushinjacyaha buravuga yuko ngo hari insoresore eshatu zafashwe, ubu zikaba zifunzwe, ngo zizashyikirizwa urukiko mu cyumweru gitaha. Ziraregwa gufata ku ngufu zimaze gufatira umugore ho iki cyuma, hamwe n'ibindi byaha byo kwinjira mu nyubako bigambiriye kwiba. Abantu bakuze muri Mauritania bakatirwa igifungo kiri hagati y'imyaka 5 na 20 iyo bahamijwe icyaha cyo gufata ku ngufu. Ndangirize ku rugendo arimo aragirira muri Angola. Umukuru w'Amerika Joe Biden akaba yabonanye n'abakuru ba Zambia n'uwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi bihugu byombi nabyo nyine bikaba bizabona inyungu ku muyoboro wa gari ya moshi Amerika yatanzeho iyo nkunga. Uwo mushinga ukaba wari ugamije korohereza amabuye y'agaciro azajya acishwa ku cyambu cya Angola. Uru rugendo rwa Biden ruragaragara nk'uruje gukumira imbaraga Ubushinwa bumaze gushyira ku mugabane wa Afurika. Ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi muri Angola, UNITA, ryaneguye urugendo rwa Biden kuko atahaye umwanya abatavuga rumwe n'ubutegetsi hamwe n'amashyirahamwe ategamiye kuri leta. Umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu, Human Rights Watch, nawo wavuze yuko wari wizeye ko Biden asaba yuko ihohoterwa rikorwa n'abashinzwe umutekano rihagarara, harimo no kubuza umudendezo ibitangazamakuru. Perezida Biden yashishikarije gukomeza ibiganiro bya Luanda bishakira amahoro agace k'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Perezida Urakoze, Ferenc Gakwaya, kuri ayo makuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambuye. Duhera mu Bufaransa, aho inteko ishinga amategeko iri kwitegura gukora itora, munyihanganire, ikura icyizere kuri Minisitiri w'Intebe Michel Barnier, kandi bikaba byitezwe ko ari butsindwe iryo tora, ibintu bihita bituma yirukanwa ku mwanya w'ubutegetsi arimo. Bikurikiye icyemezo cy'ejo hashize kuwa mbere cyo guhitisha itegeko ry'ingengo y'imari ku ngufu mu nteko, aho abamushyigikiye barushwa ubwinshi n'uruhande rw'andi mashyaka. Inkuru ya Hugh Schofield muragezwaho na Robert Patrick Misigaro. Umushikiranganji wa mbere Barnier yagabishije yuko niyaramuka akuwe mu mabanga uno munsi, ikibazo c'ubuzima muri rusange hamwe n'ubutunzi cari gisanzwe cifashe nabi gica cunyuka. Nta nteguro y'amafaranga leta izokoresha mu 2025 izobaho, bigasigura yuko ivyemezo vyo mu bihe bidasanzwe bizoca bikenegwa kugira igihugu ntikigwe mu gihombo, igiciro c'ideni ry'Ubufaransa risanzwe ringana amahanga ciyongere, mu gihe ababuha ayo madeni baca bashakoba. Guhungabana kw'amasoko y'imitahe nako kujane n'akaguma gaca kaduka mu mabarabara. Ariko nta na kimwe muri ivyo vyose gisa n'icaciye intege abahanganye n'uyu mushikiranganji wa mbere, mu gihe ikibaraje ishinga ari ugutemvya leta yiwe. Muri iri joro araza kumenya niba yakuweko icizere, aca umushikiranganji wa mbere abimazemwo umwanya muto cane muri Repubulika ya gatanu y'Ubufaransa. Akazi ka Perezida Macron ko kurondera uwumusubirira gasubire gutangura. Tujye mu Rwanda, aho umuhamirizo gakondo w'intore washyizwe ku rutonde rw'ikizwi nk'umurage udafatika w'isi. Icyemezo cyafashwe n'inteko y'ishami ry'Umuryango w'Abibumbye rishinzwe uburezi, ubumenyi n'umuco ku isi, UNESCO mu mpine, gitumye iyi mbyino yiyongera ku bindi birimo nk'ingoma z'Uburundi, imbyino ya rumba yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na reggae yo muri Jamaica. Umuyobozi w'Itorero ry'Igihugu mu Rwanda akaba avuga ko bizafasha kumenyekanisha intore hanze y'igihugu ndetse no gukundisha urubyiruko rwacyo iyi mihamirizo yihariye. Navuganye na Masamba Intore, akaba ari umuyobozi w'iryo torero, ntangira amubaza uko bakira icyo cyemezo cya UNESCO. Icyemezo twakikiye neza cyane n'ibyishimo, ni celebration. Ubu ngubu turataramye, no mu mwanya turaza gutarama twishimira iki cyemezo cyo gushyira intore mu murage udafatika muri UNESCO. Ni ibintu twifuje kuva kera cyane, njye nkanagira n'amahirwe y'uko na data yari intore kuva kera, akaba n'umutoza yambwiye intore, yanganirije intore. Kumva rero tugeze mu murage udafatika wa UNESCO ni ikintu kiryoshye, ni ikintu gishimishije, ni ikintu kigira akamaro cyane. Nko ku batabisobanukiwe neza, iyo bavuze umurage udafatika w'isi bisobanuye iki mu magambo yumvikana, Masamba? Umurage udafatika, kagenda ntangano n'ingero zimwe zimwe. Iyo bavuga nka danse, musique, tambour, yaba no muri Kongo burya bafite umurage wa rumba, i Burundi bafite ingoma. Ibyo byose rero bigenda mu murage udafatika, utari palpable. Sinzi ukuntu. Biragoye kubishyira mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga bisobanuye iki rero ku ntore mu Rwanda cyangwa se ku muco w'intore mu Rwanda muri rusange? Bizafasha intore zo mu Rwanda noneho kumva ko yageze mu murage wa UNESCO ku isi yose, bagiye guha agaciro intore z'u Rwanda. Ni ikintu gikomeye cyane kizatuma n'ababyiruka bose babiyoboka, bakabijyamo, bakabyiga, bakaba intore, bakamenya gusigasira uwo muco, uwo murage, mu gutuma habaho icyo bita ubudasa muri igihugu cy'u Rwanda. Hari gahunda mwaba mufite rero yo kubimenyekanisha no hanze y'u Rwanda? Gahunda irahari cyane. Icya mbere kwanza nakubwira, byaranatinze. Muri 58 harimo na data Sentore yagiye mu Bubiligi, intore z'u Rwanda ziri za mbere mu bihugu birenga 70 byari byaje muri Exposition Universelle de Bruxelles en 58. Hanyuma noneho biratinda, ubundi byakagombye kuba yarageze no mu murage kuva kera. Ariko ntivuga ni mu Kinyarwanda ngo inkono ihera igihe. Iyo migambi rero turashaka kubimenyekanisha cyane. Ubu ngubu icyiza ni uko amashuri yose afite amatorero y'intore, hanyuma no muri za diaspora n'ahandi hose. Umugambi ni ukuvuga ngo dukore uko dushoboye noneho ubwo zagiye mu murage bigere kure, bigere ahantu hose, Umunyamerika ahamirize, Umushinwa ahamirize, Umuyapani ahamirize, Umunyafurika utari mu Rwanda cyangwa muri rezo ahamirize, ariko anahamirize azi neza yuko iyo danse ari iy'u Rwanda. Masamba Intore atugejeje ku isaa 12:17 mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio za BBC London ni saa 10:43. Mu kanya turakomeza nyuma y'aka karuhuko gato cyane. Ndi Prudence Nyumva. Mu gihe isi yizihiza icyumweru cyahariwe abantu bafite ubumuga, hasabwa ko haterwa intambwe mu kubaha ahazaza heza. Ejo Heza hazaza kazubirimo. Mu gihe isi yizihiza icyumweru cyahariwe abantu bafite ubumuga, hasabwa ko haterwa intambwe mu kubaha ejo heza hazaza. Bikaba ariyo mpamvu rero Kamaro Berenga ari umwe mu bafite ubumuga uri gukurikira inzozi ze zo kuva mu bwana. Nubwo atabona, acuranga piyano kandi akaba yifuza kuzaba ikirangirire ku isi. Ni inkuru yateguwe na mugenzi wacu Samba Cyuzuzo. Nitwa Kamaro Beranje, nkaba ndi umupiyaniste agendana n'ubumuga bwo kutabona cyangwa abana n'ubumuga bwo kutabona. Kamaro yavukiye mu ntara ya Cankuzo mu Burundi. Yatakaje kubona ari umwana w'imyaka 5 nyuma y'uko ahawe imiti ya malariya kandi arwaye mugiga. Nubwo yahumye akiri muto, hari ibintu n'ubu yibuka yabonye n'amaso ye. Ishusho nibukamwo ibintu bigera nko muri bitatu. Ndibukamo ishusho ya mama, n'ishusho y'ikirere kigiye kugwamo imvura, n'ishusho y'ikirere kitarimo imvura. Nyuma yo guhuma, ababyeyi be bamushyize mu ishuri, yiga muzika i Gitega mu Burundi, nyuma aza gukomereza i Kigali mu Rwanda. Niho ubu akorera muzika nk'umucuranzi wa piyano mu bitaramo bitandukanye, ari nako kazi kamutunze. Ndi hano i Kigali, kwa kundi umuntu aza arazenguruka, nibwo nahuye n'abantu babona impano yanjye, bagenda baramburansha mu mabande atandukanye, kugeza ubu ngubu iyi bande ndimo yitwa Soulful Band. Abafite ubumuga bagize amahirwe yo kwiga no gukoresha impano zabo, usanga nabo bafite intego mu buzima. Kamaro afite umuntu umubera icyitegererezo kandi afite intego yifuza kugeraho. Histoire ya Steve Wonder irankora ku mutima cyane. Niwe kabisa nkurikira, ndamufata nk'icyitegererezo, role model wanje muri music cyane. Ndifuza rero kuba umu producer atabona, ubana n'ubumuga bwo kutabona ku rwego mpuzamahanga. Ku isi habarurwa abantu barenga miliyoni 43 bahumye amaso. Mu bihugu bitandukanye bagiye bahezwa inyuma n'imiryango yabo. Impirimbanyi z'uburenganzira bw'abafite ubumuga zisaba ko ibi bihinduka hose. Samba Cyuzuzo, BBC Gahuza Miryango, i Kigali. Mutwihanganire kuri iyo nkuru ya Samba Cyuzuzo yari ifite amajwi atameze neza. Tukiri kuri izo nkuru zijyanye n'ingingo y'abafite ubumuga, w'ishyaka Bazirisa ni umukobwa w'inkumi wiyemeje guhangana n'ubumuga yavukanye ndetse n'ihezwa ribushingiyeho bamwe mu bameze nka we bahura naryo mu muryango nyarwanda. Uyu mukobwa wafashijwe n'umuryango we agashobora kujya ahagaragara, asaba imiryango kudaheza abana bavukanye ubumuga, kuko ngo no kubafasha kwiyakira bituma bashobora kugira icyo bimarira. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa. Numva ko nyine mbere y'uko undi muntu abona ko nshoboye, ari njyewe wa mbere ugomba kuba nabyiyumvamo, nkumva nyine ndashoboye. Uw'ishyaka Bazirisa, umukobwa wavukanye ubumuga bw'ubugufi bukabije, yize kandi arangiza amashuri abanza n'ayisumbuye, ubu akaba akurikirana amasomo yo kwita ku bwiza bw'abagore. Bazirisa uhora wisekera avuga ko bitoroshye kubaho ufite ubumuga nk'ubwe, nubwo kuri we avuga ko yamaze kubwakira, ndetse akaba ahamagarira n'abandi nka we kwiyakira no kumva ko bafite agaciro. Avuga ko yafashijwe n'umuryango we kwakira ubumuga bwe, ariko ngo hari abataragize aya mahirwe ndetse bagihezwa. Nakuze numva ko mu mikorere yanjye, mu kujya ku ishuri, numvaga nta mwana wo mu rugo ugomba kugira amanota meza kundusha. Icya kabiri, numva ko nta wundi ugomba kwakisesinga mu bintu byo mu rugo kundenza. Mbere na mbere, aho kugira ngo bo babanze kubona ikintu bagikore, ari njyewe wa mbere ugomba kukibona nkanagikora. Uretse ihezwa rikorerwa bamwe mu bafite ubumuga nk'ubwe, Bazirisa avuga ko abafite ubugufi bukabije bahanganye n'ibibazo byihariye. Ugasanga wenda nko muri gare urwo rukarabiro ntago bigeze babyubahiriza. Hari aho usanga ruhari rw'abafite ubumuga bw'ubugufi babasha gukarabaho bikemera, ariko ugasanga hari ahandi bitakunze. Ugasanga nko kuri gishe za banki urimo urahereza amafaranga umuntu utabona, ahantu ni harehare ntuhagera. Ngiye kwa muganga, ngiye kwivuza, nsanze agatanda ndabasha kukajyaho, ubumuga bwanjye bwaba buri hehe? Nsanze wenda muganga azi sign language, wa muntu ufite ubumuga bwo kutavuga akabasha kuvugana na muganga, icyo gihe nta bumuga bwaba buhari, kuko the plus ubona ko mfite ubumuga ni uko hari ibyo ntageraho. Mukarugendo Gratia ni umubyeyi wa Bazirisa. Ubwo namusuraga mu nkengero z'umujyi wa Kigali, yambwiye kuri uyu mwana we wavukanye ubumuga, nyamara nta wundi mu bana be wabuvukanye. Nta kintu twe byigeze bidutwara, ko twamye tumukunda, tumukunda uko ari. Ntabwo rero ngewe nabona ikintu cyagenwe n'Imana ngo kigire ikintu kintwara. Hari ababyaye abana barebare, ntabwo aribo babishatse, ko yamutwise amezi 9 kugira ngo wari yabyariye 6 cyangwa yamubyariye 15. Reka da, umutwita amezi 9 nk'abandi, akavuka nk'abandi, ibise bikakurya nk'abandi. Kugira umubyeyi n'abavandimwe bamushyigikira ngo nicyo cyatumye Bazirisa ashobora kwakira uko yavutse, ndetse agashobora no kujya mu ishuri. Gusa haracyari imiryango myinshi igiheza abana, bakavutswa bwinshi mu burenganzira buhabwa abandi. Bazirisa asaba ko imiryango yashyigikira abana nka we, kandi ngo ntibashaka ubagirira impuhwe zidakenewe. Sinikubise hasi, nta kibazo na kimwe ngize. Ahubwo wowe ukimbona utangiye kuvuga ngo yo, ngo mbega, bivuge ngo urimo uranyigizayo. Ejo cyangwa ejo bundi ntabwo nzagaruka aha hantu, kuko nimba mpagera mwe mugakangarana, abari bicaye mugahaguruka, bivuge ngo nje kubahungabanya. Iyo aje ahantu ugakangarana, ukamwereka ko ari igitangaza ubonye, ukamwereka ko ari ibintu bidasanzwe, we ahita yibonamo ikibazo, ha hantu ntazahagaruke. Bazirisa ugaragaza ko yifitiye icyizere gikomeye, ngo yumva nta hantu atagera mu gihe atakumirwa n'imwe mu myitwarire y'umuryango nyarwanda. Yifashishije imbuga nkoranyambaga, Bazirisa ubu aragerageza guhamagarira abafite ubumuga kujya ahabona, kandi bagaharanira kugaragaza ko hari icyo bashoboye aho gutegereza gufashwa. Aracyari ingaragu, ariko akavuga ko yumva atazabangamirwa n'ubugufi bwe mu guhitamo umukunzi. Ngo arota kuzaba umuntu ukomeye, ndetse byaba ngombwa agatanga akazi ku bandi. Ikintu avuga ko kimubangamira kurusha ibindi ngo niyo hagize uvuga ko ari umunyantege nkeya. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuza Miryango, i Kigali. Urakoze, Jean Claude Mwambutsa. Iyo akaba ari inkuru yawe rero twabasubiriragamo abatwumva, twabagejejeho hano kuri BBC Gahuza Miryango. Turacyari Kigali mu mikino na Yves Bucyana. Imikino kuri BBC Gahuza Miryango. Mwireho neza abateze amatwi BBC. Mpere mu Bwongereza, umukino wa shampiyona uri kuvugwa cyane n'uhuza Arsenal na Manchester United muri iri joro. Mu ikipe ya Arsenal biteze ko aba bakinnyi Gabriel Mikel Merino, Thomas Partey na Ricardo Calafiori bari bukine uyu mukino nyuma y'imvune nto bagize. Ku ruhande rwa Manchester United, kapiteni Bruno Fernandes araba ari mu kibuga nyuma yo gukurwamo hasigaye iminota mike ku mukino wabahuje na Everton mu rwego rwo kumurinda imvune. Gusa Lisandro Martinez na Kobbie Mainoo ntibari bugaragare nyuma yo kuzuza amakarita 5 y'imihondo. Ikindi kivugwa ni uko Arsenal irashobora gutsinda imikino 4 ya shampiyona ikurikirana, itsinda Manchester United ku nshuro ya mbere. United kandi yatsinzwe imikino 7 mu mikino 9 ishize ya Premier League yakiniye ku kibuga cya Arsenal. Arsenal iri ku mwanya wa kabiri inyuma ya Liverpool, harimo ikinyuranyo cy'amanota 9 hagati y'ayo makipe. Iririnda gukora ikosa ryo kureka Liverpool ngo ibe yashyiramo intera ndende y'amanota niba ishaka gukomeza kwiruka ku gikombe. Indi mikino, Liverpool irajya kwa Newcastle United, Southampton yakire Chelsea, Manchester City mu rugo ikine na Nottingham Forest, Everton yisobanure na Wolverhampton, naho Aston Villa yakire Brentford. Mu mikino yarayibaye, Ruud van Nistelrooy wabayeho umukinnyi n'umutoza w'agateganyo wa Manchester United yatsinze umukino we wa mbere nk'umutoza wa Leicester City ubwo yanobaga West Ham ibitego 3-1. Andi makuru avugwa mu Bwongereza nuko ikipe ya Arsenal yanatomboye Manchester United mu gikombe cya FA, umukino uzaba ku wa mbere nanone ku kibuga cya Emirates. Arsenal niyo ifite iki gikombe inshuro nyinshi, 14 zose, naho United imaze kugitwara inshuro 13. Ikindi mwamenya ni uko Everton ikinamo Ashley Young w'imyaka 39 izahura na Peterborough United ikinamo umuhungu we Taylor w'imyaka 18. Ashley Young yahise avuga ati: "Wow, inzozi zigiye kuba impamo," agakinana n'umuhungu we. Aya niyo y'imikino nabahitiyemo uyu munsi. Ndi Yves Bucyana. BBC Gahuza Miryango muri Afurika no ku isi yose. Urwo runana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Mu kiganiro Urunana cyo kuri uyu wa kane twabateguriye: Telefone yanjye nayifunze, nta n'umuntu n'umwe nshaka ko mvugisha. Shyaka, nta muntu nkeneye. Ukuntu ibintu bimeze rero, Titera agiye kurongora, ngo arashaka gufata konje uyu mwaka urangira, Ngo? ku buryo nyine mu ntangiriro z'ugutaha zizasanga yarasezeranye mu murenge, ndetse yaranasabye. Shyaka, uvuze ngo ugiye kurongora? Kisi ni umugome, Mana we! Ni saa 12:45 kuri BBC. Ubu noneho tugume i Kigali na Yvette Kabatesi mu kiganiro cy'abagore. Ari wowe rugori rwera. Mwiriweho neza. Cosmotif ni ikigo gikora udukoresho twifashishwa mu mihango y'abagore n'abakobwa, dukoze mu dutambaro ndetse tunameswa. Mu gihe bizihiza imyaka 10 batangiye gukora, Brandine Muziranenge washinze iki kigo yemeza ko cyahinduye ubuzima bw'abana b'abakobwa bagorwaga no kubona utu dukoresho kubera ubushobozi. Kuva twatangira, wenda twabashije kugera ku bakobwa bagera mu 300,000 mu bice bitandukanye by'igihugu. Ahanini tujya mu mashuri, kuko abantu iyo bitanze ngo bagurire abana batabasha kuzigura, abenshi bagurira abari mu mashuri kugira badasiba. Ikindi gihe tujya ahantu hari abakobwa se abagore baba badafite ubushobozi bwinshi bushoboka, ariko turetse no kuba twarabahaye ibyo bikoresho akabasha kuguma mu ishuri cyangwa akajya mu mirimo mu gihe ari mu mihango, nanone n'abandi bantu muri sosiyete babana n'abo ngabo imihango ijya igora, bahinduye imyumvire ku bijyanye imihango, bagatangira kwibona nk'ubuzima, nk'ikintu cyiza mu buzima bw'umuntu cyangwa bw'umukobwa, batakabaye bafata nk'ikintu cyagateye ipfunwe. Tunerekane ko umuntu yakabaye yishimira icyo gice cy'ubuzima bwe nk'umukobwa cyangwa se w'umugore. Udukoresho dusanzwe ku isoko duhera ku mafaranga 1000 kuzamuka. Utu dutambaro twa Cosmotive, agapaki kamwe karimo dutanu ko kagura amafaranga 600, tugakoreshwa imyaka 2 kuko tumeswa. Manishimwe Alice ni umwe mu bakobwa bemeza ko twamufashije. Mbere ntarabona izi pads byarangoraga cyane, ntabwo nakundaga kubona amafaranga, kuko hari n'igihe nasibaga kujya ku ishuri kubera ko nabuze Kotex zo kwambara, kuko ntabwo najyaga mbona 1000 cya buri munsi cyo kugura Kotex. Kuva narabonye izi Cosmo Pads byaramfashije cyane, byatumye nkomeza kwiga kubera ko mbona ibikoresho by'isuku bihagije. Mu marangamutima, iyo wabaga wabuze nk'amafaranga yo kugura ako gakoresho, wumvaga umeze gute? Byarambabazaga, nkavuga ni wampa naho nkura utundi dukoresho tutari pad, wenda ntajya ku ishuri cyangwa se nkajya no mu bandi. Uretse rero gufasha abakobwa kubona utu dukoresho, ikigo Cosmotive kinakangurira abantu gufata imihango nk'ubuzima busanzwe. Muri ibi birori byo kwizihiza imyaka 10, Uwase Krista usanzwe ari umunyabugeni ushushanya yafatanije n'icyo kigo akora igihango kinini ariko gifite ishusho y'ako gatambaro gakoreshwa mu mihango, gakoze mu mwenda. Urebye twa abantu bakigiraho, bakireba no kwimenyereza. Hari abantu bajya bareba amaKotex bakikanga, cyane cyane abahungu n'abagabo bakikanga, ariko kuba ari igihangano kinini kimenyereza ba bantu, gitinyura ba bantu, bakamenya ko imihango ari ni ubuzima bwacu, ni ikintu twaremanywe nacyo, nta cyaha kirimo, nta mwanda urimo. Ni nk'uko uzana amarira niko tuzana amacandwe, ni ibintu bisanzwe. Ikindi, hari n'abantu bumva ngo Kotex izi bakoresha bakongera bakamesa ko ari ikintu nk'umwanda, ariko mu by'ukuri ntabwo ari umwanda, kuko n'amakariso yacu turayamesa. Brandine Muziranenge yatangije ikigo Cosmotive akiri umukobwa muto usohotse mu mashuri. Ababyeyi be nabo bitabiriye isabukuru ngo ntibumvaga ibyo yari agiyemo icyo gihe. Agitangira rero twibazaga ngo mbese uyu mwana ntari kwiyavantura, kubera ko yavugaga n'ibintu nk'ibi bintu by'ubu, ninde wari gutekereza ko ibintu ngo by'abagore ngo byagera aho bigeze umuntu. Dutegereza ko nadusaba igishoro, turaburirwa. Tugiye kumva twumva. Rimwe kuri televiziyo tukaba turamubonye ari guperezanta ibintu, turavuga ati ka kana gashobora gukura kajya. Aha niho tugarukirije ibiganiro byacu. Dushimire Yvette Kabatesi muri icyo kiganiro cy'abagore ndetse n'abo baganiraga nabo. Ibiganiro ushobora kongera kubisanga kuri bbcgahuza.com. Twafashijwe na Susan Lennon kugira ngo amajwi akugereho ameze neza. Ngende Prudence Ngiyumva, wakoze guhitamo BBC Gahuza Miryango. Uraraharyana. Programs on this channel at present. Detail.